Uzansura ryari? Sha kugusura rero wa muntu we. Kugusura ni atari ngo nge ndumva nari burenge nanga. Nyine ari ko nkubwire. Nje ndumva nari burenge nanga. Umva sha nkubwire suko nwambaye agakote keza. Eh. Kote naga ari wenyine urukunze. 040. None umva rero mu. Sha mimi nako ndi burenge nanga. I was going to go to the house. I'm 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 going to go to the house.
bitabare ntunza nago nje nago mba mbimenyereye akira ese bine biki mwabumve nyine karabyohereye icyayise uya mwumve n'icyayi kiryohereye nagutegure cy'abasirimu n'icyo umugabo wawe ajyanwa hey mwahumve n'icyo umugabo wawe ama hey oh no kinano gore iki cyanjye menyere rwose sha waretse nari waretse nari ko cyo here so mahori mwe ryonyene ba wakubwi bwo bafite buri gupima nk'ibirongo 300 wagira ngo neza neza mpetse skani ya mugutima wawe nase ngiye ko namweye ngo nawe umuntu karashinde umugabo nawe hari ntawe hari asomusha makuru mu rugo rwanjye ndi ntawe hari yewe Ntawe harariko. Ako zimamvuta ubwoba. Ibi bintu urimo kuma simbimenyereye. Nawe kandi mubona gutyo muri karitsi ugenda gendetse ko mbona ukundi bakunda kunuma nkabona urandeba neza. Eh. Simbaza kintu kiri mu mutima wawe. Ako ibi bintu mpaye binteye ubwoba. Mfite ubwoba. Ndikuma mu mutima wanjye wajya ngo nikore cya scanner yagipima nk'amatona ndabona. Pore ndakwikundira ntukagira ubwoba. Umugabo wawe nzo yagiye. Ari muri misiyo ntawe uharazaga ku cyumweru gishize. Ako uyu munsi wazanga urwanjye rwageze ni hahanda. Sinarinzi ko umuntu ufite umugabo akunda undi muntu wenda kandi ngiye ko wenda narinzi ko wakunda n'abantu bafite amafaranga Ese umugabo wirirwa mu kazi ubugenda usunga umubona ryari Mbabarira Ko numva ntazi ikintu kiri kumubita mu mutima Ntacyo nubwo ufite Ntagumva imirindi Oya Ntagumva imirindi Shamimi urashaka ko ngwa muri urugo wasanga abana ngambandiye. Hako nkanje nakibaza n'ikintu wari ucyaho. Barinze banyicira muri urugo na amafaranga mvute ngo wenda ngo ndatanga. Nta kintu cyo kungomboza. Ubu nabanze iki koko nabanze iki mimi. Mutima kandi ni wumva nshaka. Yemba mbona kubera ko ari fitiye nta n'umutima afite. Ba ufite. Umva. Se wanyegereye. Kana kayi no nabo ndapfuye we. Ntagoro. Sheri ndaje. Tugura. Ndaje sheri. I'm going to pass the shop. Okay, so. How are you going to go?
urumugore uri igici ari toya ndavoka kubitwa ni misiwe ndava hano ukaza kuba uyahoza amayoga abandi bagore nuko babaye abandi bagabo ntibakorerwa byose byose aho ngewe nibacumbikiye kirumbo simbizi asundishere ka nkubaza iyo gwifasha ukavuga ukavuga ngo radio ngo ibikinga amayoga agacupa kamwe n'umutungo nasohoye mu rugo rwawe nese undishere ka nkubaza wowe yinywera n'abandi bagabo ni make warangiza ukavuga ukavuga ngo radio ngo ikenye ko twasezeranye baretse tukagabana urarebuka kuno ndutwa na radio nta mwana wawe ntwite amavarisi yange navanye wacu nibikoresho birahari wambira nkabijyana ariko kagireka kuri guvuga umva ujye ugabanya amagambo uvuga ya jere nuko umbwiye ntanda yange ufite twagabana yes. So icyakuzanye nakibonye ubwo nicyo cyakuzanye icyatumye dushakana okay buretse naje ngufatira umwanzuro sasa naje ngufatira umwanzuro so reka nigende nisubire mu kazi ariko kandi ibyo biraza gusubira ariko siki genda ubwo watinze kandi mana yange we narushye narushye nago ubu n'igipasi aywe